Yebabawe, yebabawe, ibintu birakaze hano hanze mu mihanda rwose, ibintu byakomeje kugorana. Indirimbo ya Bruce Melody ikomeje guca ku ndirimbo zose, ikomeje kuzivana ku isoko. Munyakazi, mugende muyirebe, murayibona rwose. Dore indirimbo eshanu iyi ndirimbo Munyakazi imaze gucaho. Indirimbo ya mbere, imaze guca ku ndirimbo ya Chriss Eazy Sampe, niba ari Sampe sinanabizi, kuko indirimbo yanyemeje ni Munyakazi, ngenda ahora mbivuga buri kanya. Sampe yayiciyeho kare. Iya kabiri rero ni Mamito, Mamito by Amalon. Nubwo izi ndirimbo z'aba baniga zigenda zikundwa gake gake, buriya indirimbo za Amalon zikundwa gake gake, ntabwo ari cyane, izakundwa, ariko yayiciyeho. Indabo Zanjye ni iya gatatu, yo iri hasi cyane, iri hasi ng'igisamagwe. Noneho yanavuze Bruce Melody. Man, reka dukore revolution. Niba ibintu atari byo, andika ngo sibyo, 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 byandike munsi. Iya mbere rero wayibonye, rero uvuge n'iya nyuma. Iya nyuma nawe uyivugire. Iya nyuma ntabwo ngende buyivuge. Iya nyuma yaciyeho, nusanga atari iya Kenny Sol, uze ubimbwire nayo. Nawe genda ucheckinge niba iya Kenny Sol yayiciyeho, genda.